None ndangije kwitegura, reka ngende ubu yantegereje yananze. Jane, ugiye he se? Ngiye aho nshaka. Ugiye aho ushaka? Ngiye aho nshaka, ndahari icyo atari kumva. Ndashaka nyine kumenya aho ugiye. Ako mukuru wanjye uransise, gende ke gahunda zanjye ni ako mukuru wanjye uransise, gende ke kwigira muri gahunda zanjye, ndayize ngo nifate ijerekani njye kuvoma. Umva reka Uzi ko nkubwire. wubahuka. Umva reka nkubwire Jane, fata injerekani ujya kuvoma, nanjye ngiye gutashya. Dore n'umugoroba urageze, mu kanya uraza kugaruka tujye mu mirimo y'ikigoroba. Niyambure nkuremo imyenda ngo nindangize ngo nijye kuvoma. Yego. Urasuzugura ngo ntinkuremo imyenda jye Jane njye kuvoma. Ahubwo wowe ujye umenya yuko uri mukuru, ufate ijerekani ujye kuvoma, utashye, uteke, byose ubikore kuko uranduka. Mugiye muri bwa buhungu. Ibyo se birakureba? Jane, nta nubwo ari wambwiye ko bagukubitiye mu Ibyo ndakeka ko ishyamba. udakwiye no kubimenya rwose. Ese kuki utamaye Niba aya wowe makuru? hari n'ikintu utazi. Kuki utamaye aya Uzi makuru? Umva mbanze mubwire, uzi ko burariri akundushaho uburenganzira. Ubundi reka nkubwire Jane, ndi mukuru wawe, ikintu cyose mbona kitagenze neza ngomba Ibyo ntabwo kukikubwira. bindeba. Waba mukuru wanjye, utaba mukuru wanjye, ntabwo bindeba. Ahubwo mbwira icyo wari umpamagara ndabizi nigendere. Hoya, ngomba kukugira inama. Urimo uraninza, mbwira ibyo umbwira nigendere. Ubwo ndumva nta n'icy'ingenzi uri kumbwira, reka nigendere. Okay. Uri umuninza. Ngaho Jane, reka nkubwire, nakugira inama nyinshi cyane warazanze. Inama si inama z'ibiki? Ngaho jya mwubwo burumba bwawe uzakura Ahubwo ntukananesha umwanya. Ngaho jya mwubwo burumba bwawe uzakura mw'imbwa yiruka. Umva mubwire Ange, ugenda kwiyamye, ntugashake kunyinjira mu buzima. Ikindi kandi genda kwiyamye, ahubwo reka nigendere. Ngaho genda. Mana yanjye. Namugiriye inama nyinshi cyane yarananiye. Gusa nyine hari igihe azicuza akumva yuko ibintu byose namubwiye byari ukuri. Sha, nyamara ikibabaje ni kimwe, ni uko mugira inama yarangiza akagira ngo ni ukumwana. Tasi, Tasi, Karame. Ngwino ngutume ku isoko. Zana agapaniye mu nzu ngutume ku isoko. Akiriye ifaranga, ugende uzane umuceri n'amakaroni n'ibirayi kandi ubanguke, dore burije. Ariko Ange, nta n'amavuta ahari, umenye ko yashize. Nakiza n'akaritiro ka buto Tesi. Ingo Ange. Ngwino uza ku Sha, ubu ngubu noneho ndabona nkeye kabisa, keka kumara icyangirika Jane ukuntu ameze nawe ubu ngubu pe, kuko ubu ngubu noneho ubu ngubu turagiye gusura princess kumara, ndamukumbuye ntabwo wabyumva. Aha. Ehe, si Sabi, mbona wewe wambaye iniforume se wahetse n'igikapu ugiye ku ishuri? Yego, ngiye kwiga mukuru wanjye. Hey, yego ngiye kwiga mukuru wanjye. Ngiye ku ishuri mukuru wanjye. Ugiye ku ishuri. Wabyutse mu gitondo woga amazi naraye mvomye, none ugiye ku ishuri. Usize uvomye. Umva rero nkubwire Sabine. Simvugane nawe menshi, subira mu nzu wiyambure iyo myenda ufate ijerekani ugiye kujya iki kuvoma. Ubwo se ubwo ninkerererwa bakanyirukana koko urabigenza gute? Njyewe uransesa rwose. Nk'iyo urimo urambwira ngo nukererwa, ntabwo njyewe ibyo bindeba habe na gato. Ubwo se ubwo ko mwarimu yatubwiye ngo tuzajye tuzinduka tubone uko dukora etide. Umva, ibya mwarimu wawe nawe n'ibyawe nawe. Njyewe ni gahunda mfitanye na Jane nyice ngo kubera ngo wowe ntabwo byavamo. Niteguye, urabona ukuntu nambaye, none ujye mu nzu ukuremo izo niforume ufate ijerekani ujye kuzana amazi, nanjye nimva aho ngiye ndaza nteke. Ubwo se ubwo mama naza ndamubwira. Ubwo se mama naza ndamubwira ibyawe na mama wawe, ntabwo ngiye bindeba, ni mama wawe nyine ufite ukuri bumubwire. Ese sister, ko numvaga mutongana byagenze gute? Oya, ntabwo turimo turatongana, kubwira Sabine ngo ajye kuzana amazi. Ese ko numvaga mutongana byagenze gute? Ni Sabine niba ndabwira ngo ajye kuzana amazi, nkabona ibintu urimo urareba hagati yawe na Serge, Serge uri kujya kuzana amazi. Sister, ngaho reka nigire ku ishuri, umunsi mwiza. Sawa bro, amasomo meza rata. Wowe umuntu muzima mukuru ungana nawe urifata ugasiganya serije. Nimwiga no kugira benshi rero Sabine. Aka kanya jya mu nzu ukuremo izo niforume ujye kuzana amazi, urajya ku ishuri uvuye kuvoma kandi niko bimeze. Naribi reka ngende. Genda Ariko nyine. sinzi ko ntari bukererwe. Ariko riri muri uru rugo nzavoma nzatashya nteke ngo wagiye ku ishuri. Nizera ko yaba agiye kuvoma noneho reka mfate akamarete kanjye ngende. Akamarete kanjye ubwo nkateka ndebe ko nta kintu naba nibagiwe ra. Byose birimo tu. Ubu noneho ndagiye. Jane ubu yanambuje none buriya ngo arimo arambwira ngo amazi azane amazi ayashyira nimba wungiye isaha nzira zose nanjye ndateka. Okay. Sabine ubwo ndagiye nsanga amazi wayazanye. Reka nze ndebe aho ageze. Ehe, imbwa nza mwigira ku ishuri. Ubu rero nkazi ngo ngiye kuvoma. Ahubwo nigende. Si ubu ntabwo ari kubona yuko yanindije umwanya wose nahagaze aha ngaha mutegereje. Naje mutegereze wenda araza. Si baraza ryari? Hafi amasaha 3. Nka fone yayikuyeho ndamuhamagara simubone, riraramemukiye gusa. Ndabona aje. Akora iri ubu nk'abo wibaze koko. Mana yanjye banza unyisuhurize. Umeze ute? Ukuntu nagutegereje nkakubura isaha zose. Ni ukuri kw'Imana Ngwino dukomeze unyihanganire natwe stress tugende. no mu rugo. Umva Sabine ibintu yarimo ambwira ntabwo wabyumva. Wow, bite sangwa? Meze bite? Fresh ni neza. Mbora mwikunze se mugiye? Turi kwitemberera. Uno munsi turi weekend. Weekend. Amakuru? Wese ugiye? Njye ngiye kureba, nari ngiye kureba Ange. Anje arahari. Arahari pe. Reka mbareke mugende. Bagire hose. Ndamubwira ati "Ah!" Dore Ange, Ange. Sangwa bana we. Yesu we, warakuze waracyana. Bana. Meze Amakuru bite se yawe? sha? Ni meza. Bana sha ndakubona. Ye baba. Sha warakeye se. Genda. None se Ange, meze bite? Sha meze neza. Reka nkuzane agatebe wicare. Yego sha. Sha Sangwa, ahantu uri hameze neza. Umva Ange, urabizi uzi abatipe bahari? Ndahira. Ahubwo umva muri ino minsi ntabwo ndi bwahamara iminsi myinshi. Ndahira kubera iki? Ubwo ashaka agafaranga tujyane uve mu mandazi. Akareka sha hameze neza, warakeye. Sha Umva ntabirenze gusa nyine hameze neza bye. sha biragaragara. We shaka agafaranga uve mu mandazi tujyane. Sha we, nese amakuru ya wa muntu mwakundanaga mu cyaro. Aka uzi abatipe bahari? Naragiye nibonera umutipe. Uzi umutipe? Uzi umutipe turi kumwe? Afite akazi keza. Umva urabizi arankunda. Gusa nanjye ndamukunda. Sha biragaragara mwana we. Ahubwo wowe va mu mandazi uze tugende. Sha Uzi akazi afite. Afite akazi keza. Akora iki? Ni customer care mu murenge wabo. Mana we, ugeze kuri urwo rwego? Ye baba we, wowe ngwino tugende, birirwa ku muhanda. Reka abo ngabo, ubundi wowe uhageze ngwino ahubwo we tugende. Ushatse kuvuga ko nabakuramo ye shana nawe wese usanga ku muhanda tuhita tuzana hano mu rugo. Aya makuru ahubwo. Nyine ubwo ngubwo yaraje arambwira ngo arankunda, yaje no kunsura. Nyine ubwo ngubwo yaratsuye ndamuherekeza, ariko kuva icyo gihe ntabwo turongera kubonana. Aka uwo mutipe we mwitaho, ahubwo ngwino wowe tugende. Ariko se usangwa nyine ubwo, ariko se usangwa ntabwo byakunda. Nk'ubu ngubu urabona ni igihe mukuru hano turi abana batatu. Ariko ibyo byihorere. Wakumva ngo nzaba umumotari we ku nyogosho, ku marineti, ariko sha jye buriya rero ikintu mba ndimo ndabona nk'izi karitsiye ngiye kuzihunga, sinzi rwose. Ubu ngubu nk'isheni yanjye se nabonamo n'uwampa 100 ra? Ariko nta kundi, buriya nimeba nzemera ngurishe n'inkweto. Yahagaze menshi rwose, dore icyo nzi cyo. Ariko izi karitsiye zitanatanga na voka ntacyo, urakata wanyerera ukagwa mu bidiya, wanyerera ukagwa mu myembe, nta voka ntacyo. Ya ndataye rwose pana mucyo. Salama salama. Salama salama. Meze bite se? Sawa. Sha ayo mwana, muri iyi minsi usigaye umeze neza. Ah, sha wagiye. None se mwana, Yo. ngiye mu rugo maze iminsi numva nshaka kuhahunga pe. Kubera Ahubwo se iki? mwana, Yo. nagira ngo nkubwire akantu. Hari mwana, Yo. uba wicaye ntari tube tuganira. Tube tuyavugaho. Ahubwo se mwana, hari akantu nshaka kukubwira. Ngiye maze iminsi numva mu rugo ngiye kuhahunga kabisa. Kubera iki se mwana? Inzara iri mu rugo imeze nabi, iteye ubwoba. Ahubwo se mwana, Yo. hariya hantu bawa buryo ugahaga mwana. Sha wagiye ubyera kariya kanusu k'umuceri duteka mu bantu barindwi. Kanusu Warya k'umuceri? ugahaga. Basi byibura ujye usigera mu isafuriya nze nkokore mwana. Yumvira umuco. Ndakubwira turi abantu barindwi ngo ntabwo usijya mu ngo ugakora isafuriya. Abantu barindwi kuko ku karusi basi ntaribi sibyo. Ariko nyine uzihangane ntuzaneze wa mu sister man, si ubizi se? Ndabizi. Ariko naribi nyine ngiye mba numva nshaka kuhahunga byata uzi inzara ihari. Eh. Aho twazaguranye mwana, ukibera iwacu nanjye nkibera iwanyu mwana. Sha byihorere, nuko utazi twebwe ibera mu rugo. Ariko nyine urabizi ko mba ndifunga ibyana n'iki n'iki, ariko inzara iba yaranyishe mwana. Kundi nyine ko ubuzima ni ubuzima. Nabera. Nabaho dore Beke umukobwa, dore ibisista we, umukobwa. beke. Wakomekara man, je Ubonye nitangira kiriya kuri none giye nuko nanze kubikubwira hakiri kare barabyara. Muri bariya harimo wagira byoruzi. Urabeshya. Ya baba we, ni du si ukukubeshya, ni ukukubwiza ukuri, harimo wanjye rwose. Gusa nanjye nashakaga mani gukora imiti. Sha nyine ntukaneza abantu, ariko n'iki nawe urabibona. Gusa ariko mbega imizigo, mbega imizigo. Shamani cyana si cyana mani. Nta muri ibyo by'imipira mwana, unyereke icyana ngewe Aha, ntabwo cyane reka uriho ntabwo nkwereke. nakibonye mwana. Tuza nkwereke icyana wowe urakomwa ahubwo. Aha nyereka hari bimwe byaba byo kwiyemera mwana. Wapi, ntabwo ari ukwiyemera wa kintu. Aho yageze aha ngaho. Reba hano. Ba witonze navuga action urahita ubyumva. Reba mani, uyu mwana urareba atarenze. Mwana none se ko amaraso wajyaho ni karibu mwana. Kutamwigondera se shahu. Ntabwo wakata. Ariko se ntabwo uzi ngewe ibyana mba nishamitse. Ntukagire ngo ni ba bandi nk'aba bawe uba unyereka. Abaheze. Ubundi si ubwo nkawe wajya ushaka abana babikora mu Abana ngende rikaba bakeye mwana. Wajya ushaka abana babikora nawe ubu nsebya nka garafureri. Ntabwo mba nkusebya. Si uzarya bariya bana umbwire ko hari urwego uzageraho. Reka ubwire ntukasebereze ibyana n'iterete. Nawe ubundi mana yewe uriya cyagenda narindi muri foruta. Muri foruta? Nayo ndimo ipari nari nashyizeho nuko Barcelona mwana base bayiba wowe. None se kiriya gitego batsinze wabonaga? Shabyihorere. Aya mani hariya reka Ntabwo mba mbyumva tu. Kiriya kipe bayibye kabisa. Bayibye ariko yewe byari 38,000. Mbese mbaye nkubaze buriya umusifuzi ntabwo agiye kuri VAR mani kuki batarekarana? Ase mani waje ryari ubundi ko nagusize? Njye nese niyizira imaze kunesha umutwe. Tekereza kimeze ute se mani? Waretse weekend urumva tukajya twitemberera tukajya kwirebera indi mizigo. Imizigo se mani, urashaka ko dutendeka biriya byana se mani? Ariko mwana, ujya umenya ko umuzigo umwe nta kigo gusa agukatiye. Nka bya bindi Agukatiye. Nka bya bindi ngiryi imwe niyimara inzara. Nyine mbwira, aramutse agukatiye wabaho gute nta cyaha? Najya mu kagozi mani. Erega mwana, n'umuntu agira umwenda wo kuzindukana n'uwo gukorana, ntubizi se? Ariko si boro wanjye ntawe rwose uba Reba uri munini oya, cyane. reba turarya iki? Uretse uyu munsi tukarya amakaroni n'igitoki se mani, ntabwo duheruka kurya imvange N'ibirayi mani. Nibyo bigenda mwana. Hari ibireka tuza ko ari byo dukora tu. Ese mwana, yaje yashize. Yashize, turakora indi kuko nawe aba ntazi ibyo aba yigize, si ibintu aba yigize kabisa. Tugabura ibyo ashaka reka, buriya niwe mwami, niwe mwami mu rugo tu. Uno munsi turatembera ese mwana? Uyu munsi tuba turatembera hera, aza gutembera hano ruguru se Kingdom mani. Ubundi ku cyaha kizangwiramo ku isabato. Kizakuguramo ku isabato, kizakuguramo ku isabato. Bari baramenyeza. Nanjye ndumva ninjaye n'icima mani, ndumva nanashonje. Jya gupiga. Jya gupiga, ubwo wabwira Akadogo se Kadogo. kadahari uno munsi? Ari yagiye gusura iwabo. Uno munsi urapfa, sinzi aho yagiye, ariko nyine sina, ariko ngaragaruka vuba. Ku muhanda tuhita tuzana hano mu rugo. Aya makuru ahubwo. Nyine ubwo ngubwo yaraje arambwira ngo arankunda, yaje no kunsura. Nyine ubwo ngubwo yaransuye ndamuherekeza, ariko kuva icyo gihe ntabwo turongera kubonana. Aka uwo mutipe we mwitaho, ahubwo ngwino wowe tugende. Ariko se sangwa nyine ubwo, ariko se sangwa ntabwo byakunda. Nk'ubu ngubu urabona ni igihe mukuru hano, turi abana bato. Ariko ibyo byihorere, ngo ibyo byihorere, ariko ubundi nakubwiye ibya wa mutipe wanjye, ntabwo nakurangirije. Rwose ni amakuru. Urabizi uwo mutipe, umva akazi afite wowe, noneho uwo wabona. Sha noneho wisetse. Uzi uwo wabona arengeje n'uwo ngo ni gitifu ubundi. Uzi ko bivuga nkaho wamubonye. None se sangwa, umva byari byiza pe, byari byiza cyane. Ese sangwa, byari byiza pe, kuba naza tukajyana byari byiza cyane, ariko noneho ufite ikibazo kimwe. Nk'ubu ngubu urabona hano ni igihe turi abana batatu, kandi noneho hano hari murumuna wanjye ngo ni Jeanne, yarananiye neza neza, nta kintu na kimwe afasha. Gusa urabona Tesi yabahute. Erega Jeanne we mwihorere, Jeanne nawe azimenya. Tesi se karumuna kawe? Kariya se nawe azakamenya, erega nako kazi ubwenge, hase ntikazi kwihahira rwose. Murumuna wanjye uri hariya nta Wowe kintu uzabashakira ikofi, urumva ujye uboherereza. Sha sinzi nyine, ubwo ngubwo nzabyiga. Ariko uzi ubundi ubwo uzi icyashara kihaba cy'amafaranga. Ahubwo se we ko utambwiye nta kazi wakoraga? Uzi akazi kanjye karagenda ni ukuri, uzi mbona icyashara gusa kubera aho hantu umva haba hashyushye, ubundi nta gukonja. Sha birumvikana, kizi ukuntu wanakeye. Ngwino tugende. Sha ndi kukureba mwibuka uba muri iki cyaro cyacu, none wageze mu mujyi uhita ucya. Ahubwo umva, ahubwo wegera twigendere, uze tujye muri bizinesi twikorerera amafaranga. Ibintu ni ibyo pe, urazi se nabona ikofi nkajya mboherereza. Mboherereza. N'iki cyaro nkazakibavanamo. Aka tukakibatamo. Na murumuna wanjye uri hariya yananiye wiga wahaye yazangarukira, nzareba nimba bikunda. Oya bizakunda ibyo ngibyo, we shaka amafaranga muri ino minsi nyihari duhite tujyana. Yatetse gusa nyine si ibanga, warakeye pe. Umva ngwino tugende wowe, maze uzarebe uko uzaza. Ariko numva ngo hari n'ibibogari. Ibibogari bya Turi kuri kiriya cy'ukuntu ndi burye. Imana yindukira areba biriya byana, dore. Ibihe se? Dore ibyo byana. Riri bite amakuru? Aba ni abakite banjye. Umeze ute? Ameze neza. Twajya mu nzu turi gukora birenze. Kadogo, Kadogo. Karame mabuja. Ngwino nkubwire. Mbere nakubwiye ko nabikoze. Nabikoze mabuja. Ko amaraso wambaye neza. Dore nari nambaye icyama, nari ngiye gusura mu rugo, dore n'inkweto puresi nije. Ngiye gusura mu rugo? Ese ko utari wanyatse uruhushya? Gusa nahenje ku rugo saa mabuja. Okay, niba ibyo nakoze byose nakubwiye byose wabisoje ngaho genda nta kibazo. Uzabanguke. Saa mabuja. Basabaye. Basuze. Se Prince. Tanga amakuru yawe sha. Amakuru ni meza. Buriya abagabo bawe babagahe. Babro bagiye nyine ntabwo babaga hano bagakora. Nanjye nabonye atarabinaha. Si ubwa mbere babonye. Ubwa mbere babonye nabwo nari nzi ko ufite umusaza Wahoraga ikiriya yatangiraga akancira ijisho ngo yaroga. Turaziranye genda wazi rwose yancira misiri ego. Ahubwo wowe tumenyeshe amane y'umwe yawe. Okay, nyine umukuru yitwa Prince mutwe yitwa Bravo. Urambaye agapira gatukura niwe witwa Prince. Yego. Urambaye agapira k'umweru yitwa Bravo. None ubwo washimye nde muri make? Njye nakubwiye ko wanashimye. Ariko utabajyanishije Prince na Prince. Ushaka ndabireba. Dade yaradukundaga cyane. Prince na Princess. Aha murahirwa. Gusa nari mbakumbuye. Udukumbisha ubu ntabwo wabyumva. Natwe twabirebye. Tukimara gupanga kuza kugusura ntabwo wabyumva. Mwiyangoje gute se ko? Twari twashyushye ntabwo wabyumva. Weekend si ugutembera, weekend wakoze. Nari mbakumbuye muranakeye rwose nayo babizi. Noneho riri wagira ngo ntabwo uri nta rwose. Cyo murimo murakabya ntabirenze. Aya. Wibereye home ariko Jean usibye ko Princess arimo arangurura cyane ku muhanda nirebera beza nireba bari ku mistepo akabingaro karaharuhiye cyangwa batuye neza witondeye ni njye buri hano njyenyine abasaza bawe ubona baba cyakoze nyine muri iyi minsi bari narungu ese mba muri no stress wibereye muri phone nabo bibereye mu byabo akaba ari abavuga ibintu by'imipira kandi njye ntabwo nyikunda cyakoze iyo bageze muri music ako si buriya kuki abahungu batajya batandukana n'ibintu by'ibintu ibintu by'imipira rero iyo batsinzwe barasara nkumva neza ntabwo wabyumva ko rwose ariko ntabwo kimwe n'uko waba uri wenyine bakagusakuriza baha nyine nanjye iyo batonganye cyane ngerageza guseka nkanababwira ati ahubwo ni mu rwayi byinshi cyane ariko nibyo byiza bituma nagira byiza nyine iyi ntabwo ari kimwe n'uko waba uri mu rugo wenyine bahari bakumara irungu ariko nyine nanjye muri muzika ndabatwikira fo birumvikana kuva kera wakundaga muzika rero ndi class nabaga nasaze n'ubu ngubu ukiyikura n'ubu ngubu mva nawe courage bangamira birenze uko mubitekereza shuwa se gute se kubangamira gute Riri nawe ntabwo umuzi ha nari nibagiwe Anje mana yawe Riri namukumbwiye araba umwenda ngo wambaye ngo ibyacitse aragenda ngo uhugiye muri bwa buhungu bwawe ibintu byinshi cyane nyine abashaka ngo ibyo byemba numva mbonye n'ahantu ndetse abaganga bambara igitenge nanjye mba ndi kwibaza numva niba ibyo njye nabuze n'uwambwira ngo mbara ubusa wigende yewe wowe none Princess arangije shagiye mukuru wanjye uriya yaranyobeye rimwe na rimwe arigiye yambura amajipo ya Mary ego kuba mureba wumva yaranyobeye ariko wasanga ari uko ari mukuru niyo mpamvu nyine abantu bakuru baba uriya aravuga mukuru nanjye mfite murumuna wanjye none we ni umunyeshuri bivuze ngo abashaka akazi kose mba ari njye ugakora aho bagomba uvome uteke mvome ntashye nteke nkubure we atahire kwiga gusa ubu mbere y'uko nza hahiye koko hadashya ndajya ku ishuri adasize amazi nyine nze nta muntu nsigana nawe nta kintu mpfa mfite cyo gukora shawe kadogo muranumva kadogo ni umwana mwiza cyane nze buramba nibaza uwampa imbaraga mukuru wanjye namutumbagiza ewa uko mbyifuza none adusha intege gusa nyine mbisore bibaho akonyesha n'umufungamutwe fo ariko ndisasura waje umbwira iki ndamwizera nabizi nawe wamukanye bamwiriye babyatari wamubwira iki se mukuru wanjye sha muramuvuga muramuzi turatongana tugatongana ego agahaguruka agahagarara nanjye uranzi nyine kwa kuntu cyangwa aranyibagiwe muri biriya byuki wabonye ari icyo wakwigonderamo ntacyo wakwigonderamo ndagace ahubwo se sha mwana kiriya cyana mwana mwana kiriya cyana cyambaye ipantaro ya deshire wakibonye nakibonye mwana njye nakomwe gasere yemba nakomwe dore kiriya ahubwo cyambaye njye ntabwo ari buncike atamaye imibare 10 ubwo se tubwire sizita urumva nta n'abafite nimero yabo aze kudukoma namba yawe tu. Ahubwo mwana agiye ntabwo na uriya mwana wamubonye ariko. Kandi waramubwira ngo iki? Aramubwira ngo iki? Aha nabibonye. Uzi ko ni mu myikabakaba uriya mwana wowe ntabwo ubizi. Njye nahise nkimubona. Sha nahise mvuga ati niki ntabwo yamutwika. Mr Njuga wenda kuzi man. Ubwo kiriya cyana we gitsindire. Gusa ariko nanjye kiriya. Nta n'ikizacika tu. Unzi iki se ahubwo uriya mwana ndaramwikoma wari bwamenye ugiye kugira musipati man. Reka mubwire. Si uruzi ko nakundaga Anje? Ndabizi. Ariko uriya mwana agiye naramenya n'izina. Ugiye ushyira umutendeko nyine. Ankoze mu bwonko. Ahubwo se we mwana wowe ko nawe nkoze. Najyanye Njuga. Wasanga waranyibagiwe kandi. Ahubwo se wowe. Ahubwo nabonaga ureba cyane. Narebaga. Ureba.